Imodoka zikoresha amashanyarazi, moto zikoresha amashanyarazi, ibi nibyo binyabiziga byizewe Uhagarikiwe n'ingwe bigezweho aravoma. hano mu Rwanda. Ibi byose kugira ngo Minisiteri izi moto bazice itwara cyangwa se abantu n'ibintu na ziriya modoka yatangaje za itangazo Twegerane, n'aba igendeye bakiri babitera kuri baza Minisiteri bwa mbere y'Ubuzima bagifunda bizinesi muri 2020, ntibazanye aho moto yatangaje ko zikoresha amashanyarazi, abantu benshi bajya kwivuza kubera ko izikoresha bivuza indwara lisansi zagafashe z'ubuhumekero ku isoko, kubera imyuka mibi ntabwo isi ziraza ihumanya ikirere. Baraza kuzigura. Ikaze ndi Niyo umugaragu mpamvu atanga w'ibyegeranyo akantu n'amakuru kugira ngo Koperative Happy. za moto Uyu bazice munsi wa cyangwa none se za moto modoka cyangwa ntabwo se za zemewe. zindi za Twegerane Ntabwo bazice, zemewe mu mwaka wa bibiri na noneho ize makumyabiri zihabwe na gatanu. ikaze. Yatanze Zemewe muri uyu kimwe cya mwaka kabiri wa bibiri cy'umushinga we. na makumyabiri na kane, Muri iyi si niko tugomba tumeze. kurangirana n'uyu mwaka. Ntabwo wazana Ariko bizinesi igezweho imodoka nazo ziri hari mu abandi marembera, bagutanze. kubera ko Mu gihe uyu ufite munsi wa ikofi none ihambaye urebye uzi mu ko mihanda barenze, myiza, ugomba gutanga akantu cyane cyane muri za ukabazimya, Kigali ubundi ukayobora. n'indi mihanda Muri iyi si igezweho niko cyane bimeze. ikozwe neza, Izi moto imodoka impamvu bazica, zikoresha amashanyarazi abazizanye zagejejwe abazanye mu izi zikoresha mihanda amashanyarazi ziri batanze gukoreshwa. akantu kugira ngo Nyuma bigende y'uko bite, zigenda nabo ziyongera, babone isoko isoko. Nanone bagenda N'imodoka bongera niko amategeko. bimeze. Abazanye Imodoka izi modoka zikoresha nini lisansi, za Twegerane zari ari mazutu, nyinshi zigenda zarakafashe, zisohora ibyotsi binuka cyane birangira kugira ngo babone bihumanya abakiriya, ikirere, nabo abazanye izi kimwe n'uko modoka moto nini zaciwe. birangira Uyu munsi wa batanze none, akantu, noneho leta ibi ibyinjiramo, byose byerekeza haza impamvu yuko kwitwaza izi impamvu, modoka nazo ziza noneho birangira gutyo gucibwa zicitse. mu muhanda. Izi modoka zinini Nuko zikoresha bigenda. lisansi nazo Imodoka nazo niko bigiye zatangiye kugenda. kuzanwa n'Abashinwa Abangaba bafite mu minsi imodoka, mikeya ishize. amakampani Izi modoka y'amamodoka akoresha za Ritco amashanyarazi, zikoresha amashanyarazi nabo bazaza bacaginga, batanga akantu, zifite amabatiri noneho bacaginga, bazikusanya, bakaba bazi bakora ikofi ihambaye, uyu muriro noneho nawukoresha kuva kugera izi aha ngizi n'aha. nazo Ibi bazizimye, ngibi rero iri niryo zibe mu terambere. muhanda gutyo, Uko iterambere birangire rigenda gutyo. riza, Iyi si nako niko tugomba irindi kuyibamo. rigenda rizimizwa. Tugomba gupfa abandi bagakomeza. Ikaze, Turapfa niba ugeze hano abandi uramenye bakavuka. ntugende umeze nka cya kinyoni Amayobera cyagiye kitavuze y'ubuzima. bita igishwi. Ibi Ura tugomba subscribe, kubibamo like, iteka comment, n'iteka. ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Ushinga Ibi umushinga byose ukagira ngo niho byerekeza, ubuzima urabufatishije, izi modoka abandi zikoresha bakaza lisansi na bakuzimya, mazutu zigenda bakazana zangiza ibindi ikirere, bizisohora zisohora ibyuka ibyawe. bibi cyane binuka kandi Mbega zigahumanya ubuzima tubamo, ni amayobera ikirere. y'ubuzima. Nazo ziri mu marembera kundi cyane, tugomba kwiyakira. Iminsi mikeya nazo biri zigacibwa mu muhanda, nk'uko ubu ngubu imodoka nka Twegerane mu mijyi ntabwo wazibonamo. Zikunze kuboneka udutagisi dukunze kuboneka cyane mu mihanda y'ibyaro dutwara imizigo. Ubu kubera kugabanya ubwinshi bwatwo kugira ngo embouteillage, impanuka, gupfa kw'abantu, kwiyongera kw'impanuka, ibi byose nibyo Minisiteri itwara ibintu n'abantu nibyo yagendeyeho kugira ngo ice izi modoka. Tagisi, akavuyo. Ucyumva tagisi uhita wumva akavuyo cyangwa se Twegerane. Ibi byose ni uko byagenze. N'izi modoka rero zikoresha lisansi, izi nini zasigaye mu muhanda, iminsi mikeya nazo bakazica, noneho izikoresha umuriro w'amashanyarazi nazo zikayobora zikazifata, bitewe na ba nyiri kampani, nibo babijyamo byose.